Kristo Yesu ashimwe, munyemere mu gitondo cya none mbagezeho ubutumwa nahawe n'Imana, hari ku itariki 16 z'ukwezi kwa kane mu masaa 9 z'ijoro, ubwo narimo gusenga, Umwuka w'Imana yanjeho ampa ubutumwa ngeza ku batuye isi bumva kandi bakavuga ururimi mvuga. Ntabwo ari umunsi rero nje kubwiriza, turabanza dusoma ijambo ry'Imana dusanga muri Ezekiyeli, umuhanuzi Ezekiyeli ibice 19. Ntabwo turi buri risome ryose, ariko wowe nubona umwanya urisome, na Ezekiyeli ibice 14. Ezekiyeli ibice 13, umutwe w'ijambo haranditse ngo abahanuzi b'ibinyoma bavugwa. Turasoma, reka duhere ku murongo wa mbere. Komaze ijambo ry'Uwiteka rinzaho riti, mwana w'umuntu, uhanurira abahanuzi ba Isiraheli bahanura, kandi ubwira abajya bahanura ibyo bibwira mu mitima yabo ubwabo uti, nimwumve ijambo ry'Uwiteka. Uko ni ko Umwami Uwiteka avuga ngo, bazabona ishyano ba bahanuzi b'abapfapfa bakurikiza ibyo bibwira kandi ari ntacyo beretswe. Yewe Isiraheli we, abahanuzi bawe bameze nk'ingunzu zo mu kidaturwa, nimurakazamuka ngo mujye mu byuho byo mu rugo rw'inzu ya Isirayeli, habe no kubiziba ngo mubone uko muhagarara mu ntambara ku munsi w'Uwiteka. Babonye iyerekwa ry'ubusa n'ubupfumu bw'ibinyoma, kandi baravuga bati, ni ko Uwiteka avuga. Nyamara Uwiteka atari we wabatumye, ariko bemeza abantu kwiringira ko ijambo ryabo rizasohora. Mbese iyerekwa mwabonye si iry'ubusa? Ubupfumu mwavuze si ubw'ibinyoma? Ubwo muvuga muti Uwiteka yavuze kandi ari ntacyo yavuze. Katujye ku murongo wa 10, ngo ni ukuri bashutse ubwoko bwanjye, bavuga ngo ni amahoro kandi ari ntayo, kandi wahageze wubaka inkike bayihomesha ishwagara ridakomeye. Ni ukubwira abayihomesha ishwagara ridakomeye yuko iyo nkike izariduka, hazagwa imvura y'umurindi, namwe mahindu y'urubura rukomeye muzagwa, maze umuyaga w'umugaru uyisenye. Dore inkike ntigwa, ntimuzi ko muzanegurwa ngo mbese guhoma mwayihomesheje kwagiye he? Nicyo gituma Umwami Uwiteka avuga ati, nzayisenyesha umuyaga w'umugaru mfite uburakari, hazagwa imvura y'umurindi bitewe n'umujinya wanjye, kandi uburakari bwanjye bukaze buzatuma urubura rukomeye ruyitsembaho. Niko nzasenya inkike mwahomesheje ishwagara ridakomeye, maze nyigusha hasi bitume urufatiro rwayo rutwikirwa, izagwa namwe mutsembwemo, kandi muzamenya yuko Uwiteka. Uko niko nzasohoza uburakari bwanjye ku nkike no ku bayihomesheje ishwagara ridakomeye, kandi nzababwira nti, inkike ntikiriho, ndetse n'abayihomye ari bo bahanuzi ba Isiraheli bahanura iby'i Yerusalemu, bakayibonera iyerekwa ry'amahoro kandi ari nta mahoro, niko Umwami Uwiteka avuga. Hano rero ni Imana ivuga ku bahanuzi bahanura ibinyoma, bakabwira abantu iby'amahoro ari ntayariho, ngo n'uwubatse inkike. Hano biragaragara yuko babwira abantu bari mu byaha, bakababwira yuko Imana ibakunda kandi ibahaye umugisha, ariko Imana yavuga iti, nintsemba umunyabyaha, nintsemba ninkura izo nkike mwahomesheje ishwagara naryo ridakomeye. Bimeze yuko ishwagara iza yera, bashaka kweza ibitera, bashaka guhuma, mbese gutwikira ibyaha. Imana iturengere cyane. Ubwo rero ni Imana irimo kubwira abahanuzi b'ibinyoma bahanura iby'ubupfapfa, bakavuga iby'amahoro kandi ari ntayariho. Imana iturengere cyane. Ubwo rero wasoma Ezekiyeli igice cya 13, umurongo wa mbere kugera ku murongo wa 23. Dusome na Ezekiyeli ibice 14. Turasoma ku murongo wa mbere tugere ku murongo wa 7 wa 8. Ngo maze bamwe mu bakuru ba Isirayeli baza aho ndi banyicara imbere. Nuko ijambo ry'Uwiteka rinzaho riti, mwana w'umuntu, abo bantu bazanye ibigirwamana byabo bakabigira no mu mitima, kandi ikibi kibagusha bagishyize imbere yabo, mbese birakwiye ko bariya bagira icyo bampanuza? Nuko rero uvugane nabo ubabwire uti, uko ni ko Umwami Uwiteka avuga ngo, umuntu wese wo mu nzu ya Isiraheli uzanye ibigirwamana bye akabigira no mu mitima, kandi ikibi kimugusha akagishyira imbere ye, agasanga umuhanuzi, njye Uwiteka nzamusubiza muri byo nkurikije umubare w'ibigirwamana bye, kugira ngo ab'inzu ya Isiraheli
bafatane ibiri mu mitima yabo, kuko bose banyimuye babitewe n'ibigirwamana byabo. Ni ukubwira ab'inzu ya Isirayeli utu ni ko Umwami Uwiteka avuga ngo, nimugaruke mwimure ibigirwamana byanyu, mukure amaso yanyu ku bizira byanyu byose. Kuko umuntu wese wo mu nzu ya Isirayeli cyangwa umushyitsi uzindukiye muri bo akanyimura, akazana n'ibigirwamana bye akabigira no mu mitima we, kandi agashyira ikibi kimugusha imbere yanjye, iye agasanga umuhanuzi ngo amumanurize, njye Uwiteka ni njye uzamwisubiriza. Kandi amaso yanjye nzayahoza kuri uwo muntu mugira igitangaza n'icyitegererezo n'iciro ry'umugani, kandi nzamuca mu bwoko bwanjye, namwe muzamenya yuko ndi Uwiteka. Usome rero Yezekiyeli ibice 13 byose na Yezekiyeli ibice 14, wumve icyo Umwami Uwiteka Imana avuga. Usomye ku murongo wa 21 w'ibyo bice 14, Umwami Uwiteka aravuga ati, mbese sinarushaho guhana Yerusalemu ubwo nzahateza ibihano byanjye bikomeye uko ari bine, ari byo inkota n'inzara n'inyamaswa z'inkazi n'icyorezo, kugira ngo gitsembemo abantu n'amatungo. Ariko dore hazasigara abarokotse bazayisohorwamo, abahungu n'abakobwa. Dore bazabasanga, namwe muzabona ingeso zabo n'imirimo yabo, mushire agahinda k'ibibi byose nzaba nateye Yerusalemu. Nuko bazabahumuriza, ubwo muzabona ingeso zabo n'imirimo yabo, nibwo muzamenya yuko ibyo nayikoreye byose ntabikoreye ubusa, ni ko Umwami Uwiteka Imana avuga. Hano biragaragara yuko haracyari ibihumbi birindwi bitarapfukamira Bayali Uwiteka Imana yifitiye. Abo rero ibyo byago uko ari bine, Uwiteka Imana azabibarokora. Imana ishimwe kandi ihimbazwe, kugira ngo nyuma y'ibyo byago abazaba basigaye bazahumurizwe, nabo bazabwirwa ubutumwa bwiza, bazabwirwe ukiranuka kw'Imana, ngo bazahumurizwa n'abo bantu, kuko bazaba bafite ingeso, bazagendana n'ingeso nziza ziturutse ku Uwiteka Imana Nyiringabo. Bene data, nshuti z'umusaraba, reka rero mbagezeho ubu butumwa Imana yampaye, nabushyize mu bice bibiri kuko ni ubutumwa burebure. Imana irambiwe abariganya, Imana irambiwe abajura, Imana yarambwiye ngo irambiwe abarozi, Imana irambiwe abasambanyi, Imana yarambwiye ngo irambiwe abahanuzi b'ibinyoma bavuga ngo Imana iravuze kandi itavuze, bavuga ngo irabatumye kandi itabatumye, bashyize imbere indamu, bashyize imbere inyungu zabo, bashyize imbere icyubahiro cyabo aho kuhashyira Imana. Ngo ibyo byababaje umutima w'Imana, ibyo bikanguye umujinya w'Imana, ibyo biteje akaga isi, biteye akaga ibihugu, bariba bakabyitirira izina ry'Uwiteka, barasambana bakabyitirira izina ry'Uwiteka, bakaroga bakabyitirira izina ry'Imana. Ariko hari ibyo Uwiteka Imana aje gushyiraho iherezo. Uwiteka Imana akomeza ambwira ngo igihe kirageze ngo Imana yerekane abayikorera n'abatayikorera, abo yahamagaye n'abihamagaye, abo yatoranyije n'abitoranyije, abo yashyizeho ikimenyetso n'abakishyizeho. Uwiteka Imana akomeza ambwira ngo aje kwerekana abambaye ibyera n'abatambaye ibitera. Uwiteka Imana akomeza ambwira ngo ibyago n'amakuba biri imbere, ishyano rigwiriye ababuriwe bakanga kumva, ishyano rigwiriye abishyizeho batashyizweho n'Imana, basambanyi basambanyikazi, babeshyi babeshyikazi, barozi barozikazi, bajura banyabinyoma, bahanuzi bahanura ibinyoma, yemwe abahinduye ubusa amategeko y'Uwiteka, abahinduye ubusa ijambo ry'Uwiteka, yemwe abaribata icyubahiro cy'Uwiteka n'igitinyiro cy'Uwiteka, yemwe abagayisha Uwiteka bakamugayisha bagakwiye kumwubaha, yemwe abataye umurimo w'Imana, yemwe abaharurutswe mukareka amateka, mukareka Uwiteka Imana, mukagira umururumba n'inda nini, mugashaka byinshi kuruta ibyo na Uwiteka Imana yabahaye. Igihe kiraje ngo ibyo mwirukiye ngo muzabitakambire bibakize, ni ko Uwiteka Imana avuga. Uwiteka Imana akomeza ambwira ati, ndi Uwiteka, ndi Uwera, nubwo mutanyubashye ntimunyubahe nk'Imana, nje kwiyubahisha nk'Imana, nje kwiyubahisha nk'Imana, nje kugarura icyubahiro abana b'abantu banyambuye,
je kugaburura icyubahiro cyanjye abana b'abantu batwaye. Uwiteka Imana akomeza ambwira ngo hari abiyimitse nk'Imana ndetse bigira ibigirwamana, baritumbagiza, bishyira mu kirere, bigira intakoreka, bishyira mu bushorishori, ariko ndi Uwiteka Imana ije kubacisha bugufiya. Nje gucisha bugufiya abishyize hejuru, kandi nje gushyira hejuru abacishijwe bugufi. Nje gukenyuruza, nje no gukenyeza. Nje kwimura kandi nje no kwimika, nje guhemba kandi nje no guhana, nje kuvunagura, nje kubura no kubika, nje kurimbura ibitubatswe nanjye, ni ko Uwiteka Imana avuga, nje gusenya ibyubatswe ku musenyi, nje gukomeza ibitari bikomeye, nje guhindura amateka, nje kwambika ubusa biyambitse, nje kwambika abambaye ubusa. Uwiteka Imana akomeza ambwira ati, narasuzuguwe bihagije, ndasuzugurwa bikabije, nsuzugurwa n'abakanyubashye, abo nagiriye neza banyituye inabi, abo nagaburiye bamaze guhaga baranyibagirwa, bantera umugongo, bigaburira ibibyibushye bibagirwa iyabibahaye. Uwiteka Imana akomeza ambwira ati, ntibibutse abakene bareba hagati muri bo, ntibibutse impfubyi ziri hagati muri bo, ntibibutse abapfakazi, ariko kuniha kw'impfubyi no kuruboroga kw'abapfakazi kwangeze mu matwi, niyo mpamvu nje kunyaga, niyo mpamvu nje kunyaga, niyo mpamvu nje kunyaga ibyavuye mu bujura no mu buriganya, ndabitumuye, niko Uwiteka Imana Nyiringabo avuga. Reka tube tugarukiye ahangaha. Iki ni igice cya mbere cy'ubutumwa Imana yampaye. Mwene data, nshuti y'umusaraba, mugaragu w'Uwiteka, wumvishe ubu butumwa muri kano kanya. Hano tubonye yuko ngo hari mu bice 12 bya Ezekiyeli ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo maze bamwe bo mu bakuru ba Isiraheli baza aho ndi banyicara imbere, kandi ngo abo bakuru bo mu ba Isiraheli ngo bari bafite ibigirwamana mu mitima yabo no mu ngo zabo, ariko bagashaka guhanuza Uwiteka ngo bumve iby'amahoro kandi ntayo ariho. Imana rero turengere kandi dutabare. Mu kanya ndaje mbahe igice cya kabiri n'igice cya gatatu. Uwiteka Imana aturebeshe amaso y'urukundo. Shalom.